byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze naho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Nanjye ndababaye Batamuri. Chef wawe kukwandikira gukanika kuriya kandi nta makosa ufite. Urabona biboneye na gato koko. Tekereza no kuri Shema. Uzi ko yanyandikiye anshinje ikosa ntarakora. Yategereza nibura akareba niba ntajya ku kazi none akabona kunyandikira niba abona ari ngombwa. Ngo narandika ngo usabwe kugaruka ku kazi wataye byihutirwa ntandi mananiza. Mbabara wewe bisubiramo Shema. Usko na bisomye kumva mu mutwe hajemo muzunga neza neza. Urya koko ngo gutegeka gukubita ryamye. Ese andi mananiza kuzuho bunayahe. Ibaza nokure. Nuko ntumba navunitse ngira ngo abantu barabibona. Ariko hari ikintu mukwiye kuzareka ko muhindura kukaza umwanya ugihari Batamuri. Ntabwo umuntu buhaba neza. Ese ya chef wanyu we ntaje arwarara? Umuntu aburi mu wakabura ntize umuntu twita koko? Aha. Isiri koreye wa mugana. None se Batamuri. Ndakumva. Uburi migambi cyo. Mfashe mara. Najya gukora ko nasabye. Ufugishije ukuri uwo uriyumvamo imbaraga koko? Ntazo. Ariko ndahanyanyaza zizagenda ziza. None se ko n'ubundi kiruhuko cya muganga cyarangiye. Ariko rero reka mugire inama isumba izindi. Cyaho ujye kwa muganga gusuzuma arebe niba warakize. Hanyuma. Nakugira inama yo kujya ku kazi ugiye wenda ukererewe. Ko biri kose uri ufite impamvu yumvikana. Kandi nanone nakongera ikiruhuko nubwo tubimenye. Usibye ko numva icyo cyanyuma ari cyo gishoboka. Rero reka nkubwire uko mbibona. Ngiye ku kazi. Ku bijyanye n'umusaruro, umwanya nkifite intege nke zizaba zikamwayo zitahanye. Kandi ugiye gukubira ku gahinda n'uburakari ukora ikintu gishobora kukugaruka. Ubu icyo nakora cyose gifite ingaruka Shema. Ndi mu mayira birakomeye. Ariko ingaruka zirarutana. Ubuzima nibwo numva bukwiye kuza mbere gye. Shema. Impamvu zawe ndazumva inama ngira urayihera ku rukundo mfitiye. Ringize ngo ntubyumve. Ndakumva rwose. Ariko ndabona shefa asa n'uwatangiye ibintu byo guhangana. Reka nshisha make umurenza aho were ibijumba. Uko biri kose sindembye cyane. Hakuze ukuntu ureba. Iminwa yumye iki ntagasura neza. Shema ushaka kunsha ntegeze kujya ku kazi sindembye cyane. Ahubwo wenda ureke tujyane ngende nguhetse kuri moto banye ko nagezeyo. Batamuri. Ndakumva. Usibye no kumpeka urwaye. Kukurega ukajya ku kazi nuko umeze byaba ari uko kwanga kandi sinabikora. Cyigisho cyangwa zantu shashanta. Naba nawe shaho wafashijwe mukahe. Njye sinzi ibyo narindimo. Ibyo ntubitindeho bibaho. Ibintu nk'ibyo bigukingiriza bikakubuza gutekereza Imana. Ujye ubiyituriza ajye gufasha. Hari ibanga wahisha se ntibikuza imbere n'inyuma. Ahubwo se witazi ninde. Ariko mukahe. Ndakumva. Nakomeje kureba bari abakobwa baturi imbere. Uriya mwenda wo hagati yambaye usa n'uwandi ko nakomeje kubyibazaho. Shipo nk'iriya yambarwa nandira. Sha, simwibuka ariko nciye mu jisho. Batamuriza yahoranye ijipo imeze nk'iriya neza neza. Uzi ko ari byo koko? Harya nakubwiye ko aherutse kuntelefona. Mbega mukahirwa. Amakuru nk'ayo kuyigumanira nta soni. Ubwo nyine urabyumva ko telefone nayo yitabiye mu birere nk'uko bisanzwe ya telefone. Ndabyumva. Ubwo uzi ko yari igiye kuncika ngo ubwo mu mavuta abira. Ubwo se mu gutwi kwe byari kumera bitera? Numva uzi ko byari kumera. Yarambwiye ngo indi maze kuba nkuru di. Yego sha. Ngo nabyo arazihutira kuza kudusura. Nta yandi makuru se yakubwiye. Shema se ngo bite? Sha ngo araho. Arakoroboza ashakisha amafaranga nawe urabyumva nyine. Yego. Shema nawe ku ifaranga ko azi gukubara mwizera. Ariko ngo umutekano wiri mugere ko ntabwo ari shyashya. Ngo urahangayikishije cyane. Ese niba uko twagiye tubyumva ku maradiyo ariko bimeze. Aha. Ni ukubasengera. Icyanyereka Batamuriza ashoreye inda disi. Uvuze ibyo gushoreye inda uranyibutsa. Manyobwa wararuye ma? Yewe.
Icyakora biriya nibyo bita kwishorera ibindi n'amashyengo. Arayigendera Sidi ukaba wamuhinda. Erega yayibonye yarayikeneye. Cyakora. Ayiwe, ndarota. Habaye iki? Bya bindi nibyo Chantari we. Ibikizi. Ndeba hejuru y'umuhanda uko gasore afatanye n'uriya mukobwa. Yababa we. Mana ijuru n'isi we. Shamuka. Fata we. Yewe. Fata. Niko batamuri. Karame. Mbere yo kutangira akazi hano ntabwo wasomye amategeko tugendera muri iki kigo. Narayasomye. Nuse uko ubizi umuntu asibye nta mpamvu banishwe iki. Ariko gusiba kwanjye gufite impamvu chef. Rwose nari ndwaye. Ndakubajije nti umuntu asibye nta mpamvu ahanishwe iki. Yasibye nta mpamvu ahagarikwa ku kazi nta ntegoza. Ariko nge siko bimeze. Impamvu irahari. Impamvu yese ko ari ikinyoma. Eh? Ubundi se ngo wari urwaye iki? Harakabazo nari nagize mu mubiri katari gutuma nza ku kazi. Nyine ko ari akabazo. Ubwo se nabwirwe n'iki ku byumvira ruko? Eh? Ntabwo nababeshya rwose chef. No kuri pedo urupapuro n'urwo muganga yampaye rw'ikiruhuko ukumva rero ko ibingi bihagije eh n'iko batamuri ndakumva uruzi ko ibipapuro nk'ibingi abantu babikoresha kenshi bashaka kujya kwirira marana n'ibindi nk'ibyo njye ariko muri kamera yanjye ibyo sinabikora rwose kandi murabizi ko nta kindi gihe nigeze nsiba ngo mari cyumweru cyose ntagera ku kazi maze kwigomeka nyine hari kindi se eh ubundi se kuki utabimenyesheje ko batamuri ndakumva Ntabwo unyemera nk'umukoresha wawe. Ariko nabatumyeho muhora cye kandi yambwiye ko yababwiye. Ngewe mandevu? No. Muhora cye uyaza imbere yanjye gahamya ko ari ikintu yambwiye. Yarayobwiye ariko hari ubwo wenda mwaribagiwe. Kwibagirwa iriga nakwibagirwa mba mfite dosiye nyinshi imbere yanjye. Ariko yaba ari we wabimbwiye, numva ko ntari kubyibagirwa. Ikibazo nagize rero rwose shefu, narabatelefonaga ntimuyifate. Ariko burya bwose urabeshya batamuri. Eh? Ntabwo mbeshya pe. Urabona najyaga nkufata nk'umuntu w'inyangamugayo. Ariko none rero ariko no kuri naraba telefone batamuri ntushaka kunyemeza ibinyoma urumva kandi niba ibyo byakuzanye usukire mu ibyo mvuga byose nta kinyoma kirimo chef nararwaye njya kwa muganga abampikira uko kiminsi ne mushatse mwabigenzura rwose uwo mwanya se nakura he nange nica akazi rero nkuko wishaka wajya kubaza ubusa ubwo niba mwumva ibyo mabwira nta kuri kuremo barafata icyemezo nk'umukoresha none se nagiranye eh ubwo urashaka no kungiriza ibyo ngomba gukora he hasoni Bo, usose byawe biraza gusubirwamo. Urakoze. Nako batamuri. Karame. Garuka hano. Kinga urwo rugi. Ariko munambwiye rukinguye nabwo nakumva nta kibazo. Ariko uguze kuba nari mu biro byanjye, he? Ndavuze ngo injira ukinga urugi. Ese warayuje ryari? Ewe. Sugira ngo sinageze ahabwije. Nageze hafi mu masaha. Uzi ko naraye ndyamye mpangayitse nibaza ko byakugendekeye shiri. Hagije mbere yo kujya ku kazi sinari nakubwiye ko abacuruzi b'imyenda bakorera hariya nkorera batangiza ikimina. Warabimbwiye. Gahunda yaje gushyirwa mu bikorwa rero. Wambire dore amafaranga ahita ajya kudusengerera niko gutinda ariko ushaka ugerageza utahe kare dore mba nkukumbuye sibyo shema shere ndabyumva ariko siretse iyo gahunda idasanzwe ubundi hari ubwo njya ntindemera uzi ko umenye ko ndyamye iruhande ariko nicuye ariko nawe banza warabiryamye kare haje uri muri nini Kuburyo nagukozeho ntiwumva. Sha, ejo naje naniwe ku buryo nageze hano nkahita ngo agacuha ako kanya. Cyangwa nurakira neza batamuri. Oya, ikirabyo narakize. Ahubwo kubera iminsi maze ntajya ku kazi, nasanze karambanye kenshi ku buryo ejo ntigeze nduhuka. Yo, icyo cyabiteye koko. Hanyuma se bite n'amatiku y'iwanyu ku kazi? Aha, ko bitoroshyera. Ndarinde gusezererwa ku kazi. Ye?
kumora cyeye akabitubwize koko chef wanyu yabigize birebire cyane uza amagambo yamukiye ngo ndumenye makosa ngo nanze akazi ngo ngomba kwirukanwa niwe ni byinshi akigiriga we to zambwira uti mvira kugasimvira kwise so none se ntamwe tikemeje cyamuganga cyo kwa rurwaye yancinje ko nagishuguritse mande buri hari ari kugira ngo no muntu eh se burya niko yitwa impande vuko no kwandavura nta kindi hanyuma sana hakana ko muhora cyaje kuvugira eh yabihakanye burundu ngo ntiyigeze amubwira nyamara batamuri ya mugabo ari kindi ashaka sibuso none se wangiriye na mashiri reka nkubwire ibyo byose no gushaka mere yo kukugereka urusyo inama nakugira rero nuko mutanga ukegura ku kazi tarakwanduriza isura ubuse nenze na bafitira makoko seze rutayakaza uzabona kandi eh abadakora sebo ntibariho ko numva gupfa kwivana ku kazi nta handi njya bitanyoroheye shema aha nuta kwivana uze kejo uzasanga kwirukanye byo uzabigenza ute eh reka mbe ntuje hari igihe yasubiza agatuma impembera akabona ko andenganya akaba yandeka nkakomeza gukora ha utamuri wansabye inama ndayikugira hasigaye ntuzanyita kandi ngo sinakubwiye eh icyo nkwamiriza cyo nuko mande vuba tugushakira amahoro Musegeweya